Uko umukobwa yitwaye umubyeyi ntabwo ari intwari. Slay Queen ubundi ni ubuntu. Eserentini, kuko nta mwanya w'ibanga bagira. Ubundi izi mbata ntizipfuye ubusa, ariko ubundi wazisubiza. Sandrine yabaye sandogo. Agashwingi. Slay Queen muragapfurwa. Ugize ngo uzagira umunwa kugeza rya y'umutima washyizeho ikizingo cy'amahwa wa ngo byanze. Ego, komeza. Komeza. Komeza iyo wahisemo. Komeza, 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 it's okay, it's okay. Iminota yawe iragenda. Eh? Ubikora nk'uko njye nabikubwiye. Izi nzugi zavuye bose ziguye zino nzugi muri iyi nzu y'iwanyu. Ariko we ntabwo nakubwiye ngo uze kuvanga inzugi twazikuye Dubai. None se hano turi ni Dubai? Hano si mu nzu iwanyu tugiye kuzishinguza. Hano se ni Dubai? Why you want to treat my brain? Ushaka gutreatinga brain yanjye? Ushaka kuyikarisa? Ushaka kungarisiriza ubwonko? Ntabwo nakubwiye ngo icyo ubonye kandi asanga nakubwiye ngo ujye umenya ngo izi nzu zazikuye Dubai. Ubwo ugiye kugenda uzana umwana wahizwe mu nzu y'iwabo. Ubu ngubu aha ngaha duhagaze ni Dubai. Hoya. Nyine bazikuye muri Dubai. Ibindi bigabanya by'umunwa nushaka n'ushaka kuri Dubai. Yewe uzi ko ngewe buriya nari nzi ko ngo buriya kujya Dubai babanza kurira indege, mukajya mu ndege mukagenda. Noneho ngewe mvuye muri quartier mpita ninjira Dubai ako kanya. Ubundi icyo kintu ngewe banakunda kubera akazi. Ugira umunwa. Ubwo se nk'ibyo muri bimwe bimarira iki? Wakoze akazi kakuzanye ibya Dubai ukabireka kandi uhere ku nzugi neza uzikoremo ugatangira. Turakura mu rugo. Uru nguru. Wegera ku ruhande. Ukuremo neza. Ukuremo neza. Dubai. Dubai nyine. Barumbwire. Uzansohokana he? Nzagusohokana mu ijuru. Mu ijuru? Mu ijuru pe. Yesu wanjye. Hamwe nzakwicaza ku ntuza ku nyenyeri akwegamiza izuba. Urumva? Shira ubwo inyota ninyica. Inyota? Inyota nikwica nzagukamurira ibicu. Ko mana yanjye. Shira ubwo inzara ninyica. Inzara se? Inzara nikwica. Inzara nikwica nzakubagira ibisiga. Tami! Tami si? Nzanira ikibiriti. Ndagara wari ugifite mu gitondo iyi. Nzanira. Mbereza ni icanire. Ufunze uri mu biki? Ndaguvuze ko ushaka kujya. None se nuko bateka? Ufunze. Uri wateka kuri gaze no munsi no? Ndagose ngiye kuyitekaho. Oya, mu mateka yawe mbere wigeze uyitekaho? Nda amateka rero. Ndaje atetse. Sawa rero, reka nkwereke. Ugiye guteka kuri gaze. Urabanza ugafata isafuriya ukayishyiraho. Aho uberaga injiji. Ugiye guteka utanacanye. Ntacyo ukoresha isafuriya. Dore bacanira aha ngaha. Ugakaraga. Urumva uki? Kakivu. Ariko se bitebye ko mbona wikanga. None urabona uzayicana utobikanga gutya? Yahangana. Ibi bintu bizandurikana ngewe. Ntabwo biguturikana. Kuri umuturage jya kuri uru ruhande noneho wungure ahangaha. Buretse. Ahangaha niho bayifungura. Buretse. Reka mfungure. Buretse ariko. Ariko se ufite ubwoba. Reka mbanze ngukure wowe itucane, sibyo? Sawa. Nakukuye. Rufonsine, kugiye se? Ntabwo byatsinze. Bikiwerewe. Mugabo igihe yagiriye muri toilette aracyanyara. Niko sheri. Sheri we. Ese igihe yagiye muri toilette uri ubwo uravamo ibiro bitashize. Hari ubwo se ndi kunya ibiro. Reka tumusaba hasi. bafite imyaka 40 badafite umugabo man. Intero nimwe bose. Ngo bose nta gikwe bateze gukora. Intero ngo nta bukwe bateze gukora. Ngiye gucucuma nkurikire mu ivi mpereye kuri rock ikirabiranye wabikwirakwije. Zamburi yanjye arayifashe yigize agatobero. Yesu! Kigabo. Ngavuga numve sha. Dufate Rocky tumushyingire Shadi. Dufate Giti tumushyingire Yoro the Queen. Ubone na Meddy igihe yaririmbiye akaba nta n'umugongo w'itabi yari yazana mu rugo. Iki ni ikibazo. Ariko baby Sheriff ibyo uvuga nibyo. Nawe se reba bakwinica nta gikwe. Ariko Sheriff Marina wagira umugabo. Yampaye. Agira umugabo Marina ra? Intero ni imwe bose nta gikwe bateze. Arya Mukadafu agira umugore. Uvuze nde? Mukadafu? Ubukwe bwe ni nka bumwe bwa Yaka. Na Melody bwarabaye ariko nta muntu uzabwabereye. Umva izo ngo. Number 1.